ureba nyita Karangwa François. Ngewe akazi nkora akazi k'ubuhinzi niwo murimo nkunze gukora cyane. Uretse ko no muri iyi minsi natangiye no korora. Norora inka za kijyambere za Kinyarwanda. Inka za kijyambere ubundi nari mfite inka y'Inyarwanda, noneho nyibangurira ku mfizi y'inzungu kugira ngo mbone ubwoko bw'inka z'inzungu. Nyuma rero ejo bundi na purani iza kuntera inkunga inka yo korora, ari nayo y'ingimure. Ubundi amazi kuyabona biragoranye kuko tuyavana kure. Iyi jerekani y'amazi kuyigeza hano tuyigurira amafaranga 100. Ubwo rero icyerekeranye n'ubwatsi, ubwatsi bwo narabuhinze, ubwatsi bwo ndabubona. Ubworozi bwa kijyambere aho butandukanye n'ubworozi bwari busanzwe bwa Kinyarwanda. Ubundi iyo umuntu yahuraga inka ku gasozi nta fumbire yabonaga, ariko iyi nka iri mu kiraro ubona ifumbire kubera ko inka itayinyanyagiza hirya no hino, ukayibona mu buryo bwihuse kandi bwa vuba, bigatuma mbese birusha ya yindi iba ku gasozi ikagenda itanyanyagiza ifumbire hirya no hino. Niho ikinyuranyo kiri, kandi bigatuma noneho ubona ko wikora n'indi mirimo kubera ko ntuba yiriweho hirya mu gasozi, uragenda ukayahira ukaza ukayitemera ubwatsi ukigera no mu yindi mirimo yawe. Aho rero hari ikinyuranyo cy'inka z'urugo kijyambere n'iziba mu gasozi.